Yeah, right team is it. Rero bantu bacu kurikirana filimi zacu za buri munsi. Ndagira umbabwire uburyo mugomba kujya mwitotobera buri munsi bugezweho. Nora mukubonye aka ka message kameze gutya. Ndagira nkwibutse ko ugomba guhitumenya ko ibintu bimeze neza muri The Future Entertainment akaba ari ukwiye kubona filimi z'ubwenge kandi zigezweho. Yeah. Nibazaga ko uyu munsi ushobora kwibaza impamvu utakibona filimi bita The Twin Love kugira ngo ibone biroroshye cyane ubabandi bamaze kwiyandikisha binje muri system nk'abandi bose turukuru bigenda rero wandikira kuri WhatsApp iyo nimero iri kubona muri screen yawe haje bisambo byinshi ndagira ngo wumve nimero ndi buvuge ari nayo yingiye uri kureba ni 078 79 21 31 ni ureberaho iyi filime The Twin Love iri muri filime za mbere zikoranye ubuhanga ndetse zasohotse uyu mwaka zinagezweho wembwira uri kureba uyu munsi uri kuri YouTube channel yacu iri official iyo uri kubona ifite abasubscribers benshi iyo uri kurebaho n'uwandikira iyo nimero urahita ubona filime byoroshye cyane wayibona kuri WhatsApp mu buryo bworoshye utakuvunnye utirujya kwirwa ku ma website afukuvuna cyane uce kuri WhatsApp niho bayiguhereza akukanya cyane abakozi banjye bahita bayiguhereza kuri WhatsApp ni wito ibona byoroshye ubu turi mu Rwanda rwa digital ntabwo abantu bakivunika uhita wandikira kuri WhatsApp ugahita ubona filimi zose ndetse ukajya ureba na izindi filimi zigezweho cyangwa se ugahita uca no kuri Instagram yacu nubonera filimi z'ubwenge ugahita ukurikira ni filimi bita The Twin Love filimi uzasangamo iyi ni filimi romantike ndetse irimo n'ibikorwa iyi ni filimi uzasangamo umusore bita Efe Efe akaba yari afite imanga ye batandukanye bakira abana bitewe n'abicanyi bishe se ariko umuryango ukagira ngo ife yapfiriyemo gusa nyuma ababonye episode ya mbere birangiriye umusore Efe ahuye n'umuvandimwe we bikarangira ariko abicanyi bari bakurikiye kwica umuvandimwe we bikarangiza bishe mite bazi ko bagiye kwica Efe uyu rero uyu muvandimwe we agahita yinjira mu muryango utarigeze amenya ko ari we akaza yihinduye umuvandimwe we ni ki filime imeze iyo ni incamake y'iyi filime ndetse agasanga ndetse mu muryango we utarigeze umumenya agasanga n'umuvandimwe yashatse umugore kandi ubwo nta kindi baba bagomba kubana bimeze bite baza kugira gute umwe mbara cyane ukuruza magneti w'ingenzi w'inzobere ni cyo cyinshi inyuma ni cyo barangaje imbere mu bikorwa byiza mbahereza wosha bakuri kwibaza ngo uyu munsi ngo kuki dutumva uriyo ngo katwereke mu foto niko bigomba kugenda uzajya ubona filimi zacu bice ku YouTube channel kandi ukore subscribe n'utabikuru n'ubundi uzajya uzireba wishyuye abandi binje muri system barareba buri munsi kandi bishyura amafaranga make na mafaranga make murabizi kagasobanuye ntabwo aragasobanuye gusa ukureba filime kuri Netflix twe turabyoroshya filime wakarebye ukwezi kose uzireba umunsi umwe aho uri hose waba uri mu kazi waba uri hehe abantu benshi bamaze kwinjiramo ubu bari kureba filime zacu buri munsi nicyo nawe usabwa urasaba kuzuza amabwiriza ndetse n'ibisabwa byose ukiyandikisha tukagukira muri system yacu ya The Future Entertainment ni William Sakara n'usanga mu filime z'ubwenge ukajya ubona maze filime zacu twasobanuye buri munsi zirasohoka buri munsi buri munsi buri munsi ibaze ko aba mureba 40,000 byose muri kureba byakoze hose ababuramo baba ari nk'abantu batanu turabashimye mwe mwakomeje gukurikirana nano turita dukomeza duhita tubakubita n'izindi episode zigezweho mu kanya ahita mbakubita n'urutonde rwa filime za mbere zikunzwe cyane twakoze zinagezweho za mbere kuri iyi si nimucikwe wowe tukora bya binini nakubwiye nimero ni za ziri nisubiriyemo wazumvishe ndetse ziri naho ngaho muri description y'iyi video maze nurangiza urahita ubona filime byoroshye aho uri hose urayandikira ugahita utangira kujya ureba filime buri munsi